abatwandikira ubutumwa batwandike kuri Facebook kuri nimero zacu bisanzwe turagusoma pe ariko reka tuzemo tunasuza gutwa wa Kasom Bar cyo kaso ko yabuze kaso yarabuze nange arimo kwibaza niba mu byo kuri Rayon Sports yego nawo ngo nawo yamuca cyangwa nibyabindi byano barwaga bati mudukize hamwe eh akufashe ngo ukubite njewe ndabafata ndamwe za kantu kamwe fafa mudufate ndamuntu amuhita namukura miri Rayon Sports rebo igiye muri champion uko imezo nona uremera ko yatanga umusaruro ijana ku ijana wende umufana yishaka yishake ari kujisha abantu kugira ngo akomeze kubatera akaje umufana ariko namwe yifuza ni ukuye byamarana abaganyiza ibyo ndimo ntiyo kunabwira ko shaka igikombe ndimiri ndimo akaganyiza kare kare turaje nibizi coaching ariko ngo uturuke itumba Ubwo se rusubira burana izabusubiza uko yateze ngo berema kubaza yumva niyo ariho Ne nahise byumva nibize busuze no muno mugabo Ne nahise byumva ati abasambira ngo nkuko nawe Sadate watsinze Ferwafa yakureze kubera ko yakureze igihe cyarenze ati nawe ibaruwa yawe yarengeje igihe No mu soro maze kugenda agaragaza ko nyuma yo kugira amahirwe akahita afatirana nyine bahana wa musore Julian Arafilipe bamukata amasegonda 20 nawe ntashaka kurekura niwe kiri imbere amaze gukoresha amasaha 33:36 n'amasegonda ubuso ubwo nta yariho mu gihe w'utubanze uvuze ko ageze kuri tariki kuri etape ya 8 yee cyane aho itakazere bajya Rudenville uvuze ko 41 kandi mu misozi batangiye imisozi ko bari bamaze nka jour n'ebyiri batangiye oya kuva batangira barori muri first stage burya muri rusange ariko batangiye kurira imisozi n'ejo bazaba bafite umusozi w'urumeteja 53 ndavuga muri rusange bahita bajya ahantu hagize bazongera kujya imisozi mu isi ya nyuma ubwo bazaba batangiye kugira hadi mu Pirene bya bisozi bindi bibiri harane habaye sana haraza mu mugabo wa Gasibundi twitege ko izo za Ineos sekanye zitaraza ariko nawe rero twarayibuze kuko kuva Tour de France yatangiye kuri etape ya kabiri ntabwo turabona ikipe yenyewe yose yose Sky kuko buri ifite abazamutse cyane kurusha abatambitse izo zose uko zitari usize amarwa ndetse n'ubwo ngo nukwezi muri kuri kwezi kwacu n'ikipe yenyewe mwa kuri kuri 20 zuko turi ibyo rero yaravuze rero ngo dushobora kuba tugiye gutangira kubona Ineos bagani Bernard tugatangira kubona abagaragariza ejo nabona Gigani Bernard bamuganiriza avuga ati ibintu ntabwo byari byoroshye ariko natwe turacyahari muri yeso kwiri muri tennis ubuse kuna gishya kirimo nta gishya Djokovic kuba yakomeje ndetse na Naomi Osaka urumva nta ukomeye uravamo muri babane cyatsi muri ni wakayitse muri aracyarimo se yaragiye muri yaragiye nubundi reka niyo kibaje ari gitabaza yeso kandi bari bamwiteze none bari bategurusha ngo bari bamukora ka video kwa ba play ngano so bavuga ngo twari tugukumbuye mure nyuma yigiye yarasesa cyo tunasuhuza umuntu wajya kwitirana no kunda tennis cyane musa na Bwiza Mireye ubarizwa aho bita i Paris en France kora tennis te ubwo nase nawe buriya andi mure yitwa musa na Bwiza ya Mireye na mure Tuvu muri makuru yandi nibyo urebye. Yaba nta kindi na Formula 1 twayivuze. Urebye Lewis Hamilton nta mukokira afite. Ubundi se Formula 1 bageze mu yizi etape. Byose bivuga byo bagezemo. Baba bageze kuri Grand Prix igomba kubera mu gihugu cy'Ubutaliyani. Ariko kuko uno mwaka rizageze zisubikwa murabizi ko kubera ko COVID yatumye bahagarika bari gutangira mu kwa gatatu. Batangira hafi mu kwa karindwi mu mpera. Urabona ko Grand Prix bamaze gukina ntabwo ari nyinshi ariko hari n'izitazaba. Ariko bigaragara ko izizakinwa zose n'izimaze gukinwa biragaragara ko Lewis Hamilton n'ubundi ari imbere. Nk'ejo muri practice bari hari ya Monza mu Butaliyani yagaragaje ko speed yari ariho ugiranyije na bagenzi be yarabasize. Ndetse ubu bita Vettel nawe utagira ikipe murabizi ko atandukanye na Ferrari. Ubu turi hembo turi kuri zinga. Turi kuri eshanu. Eshanu z'ukwe kwezi. Ariko siko vuye kugera. Neza neza. Bake. Ubu bavuye mu ino kindi barakina. Bari mu Butaliyani. Grand Prix ya Itali. Cyane. Ubwo nejo urebye ama etape yenyewe bazahava rero bajya babita Tuscany muri Grand Prix yabo bavuye bajya mu Burusiya bazasiganirwa aho bita Sochi ni umujyi mwiza cyane gusa nk'aho ari umujyi mushya wundi bubatse bazakomerezeho bita niba ari Nürburgring mu gihugu cy'Ubudage muri Eiffel Grand Prix bajye muri Portugal uza bigeze mu kwa 10 mu gatuko mu weekend yose nta kuruhuka guhari cyane barega bararuhutse bamaze mu weekend bagaruke gato mu Butaliyani muri Dino Ferrari aho bita Imola bazajya muri Turukiya muri Intercity Istanbul Park na hanyuma bazenguruka bahere majeyo
Sakir batsoreze nk'ibisanzwe Abu Dhabi. Niho bagomba gusera. Hari ariho hari imikino igikomeye barabanze bakomeye njya nkunda kubona ba Chris Brown ba Rihanna baje yo babiryoshye cyane. Nzabwiraho bita ndagisaba ari akunze guhura yo nabo mu tara mukunda Formula 1 cyane no siko no barabanze naba cyaramube. Eh. Eh. Yahura nabo icyo gihe bari yo bitaga Cloud Caribbean. Akino mitano za Wilkinson muri Jamaica niho yakorera. Niyo rero ngo ni Formula 1 cyane nako byifashe cyo kubikana ari Chris abantu nti bazacikwe ari namasezerano n'amato buri kimwe cyose kuko muri imiti bikino bisa nkaho turi kuri mu nzira n'ibindi bitandukanye naye nibengera ngo twayivuzeho twa byose twayivuzeho rwose turagaruka tu ariko ngo kugeza kuri umuntu atari wisa Hamilton mu overall aracyabarusha arabayoboye arusha witwa Max Verstappen niwe no mubiri kino mu paya nawe aragerageza rakubona nuko ari nyine mu ikipe Valtteri Bottas umunya Finland umugabo wo muri Mercedes nawe hakazi witwa Alexandre Albon wa Charles Leclerc harabagiye barimo ariko ikintu kigaragara nuko agapingana kavuye hari igihundo rwo kubona Formula 1 igize kwite ubwo gusa yiba cyakubona bacyagerageza ariko noneho nka radio ubona byara kwana ari bagerageza kuba yitwa Marcus Grosjean niho umunya Finland wagurutsaga imodoka Basi uri bara uri mu France wari ufite iriya ni Stroeni yakonga gutare agakomeza isiganwa igiti agakubita ikibirondoro n'ijoro cyo akikomereza cyane ariko ari burazi bamwe bice bibiri bitwa Sebastien Loeb bara biruka muri za Monte Carlo ari no ya indi icyo muntu ze mu za za Rally Dakar Rally Dakar rero burya ikipkamo nabi yabuze reko hari mu Japan kuko ni modoka nyinshi ziba zivuye mu nganda zirimo gupratika ko ziri capable hari gero ugenda ugasanga moteri yayo ni indege ketiku abantu bashobora na hafa wagiye kuita mu nozi barapa ntabwo ishanwa rya rya bitangije cyane yarapfuye kugira ngo byumve neza ari cyane muri ko mu Japan ikaga ni indege sunde niba gizina rye umuyapana za kujya muri koma ariko zimpanuka rya munoze muri bwa buta ariko rani ryo hanje mbona ari yingi yisanzwe nyine ri bomoroke ku rwego rwa federation internationale automobile ni uje yiwara uzi nk'amarari ya Catalunya bakati cross bya 1336 imodoka igakati ku midahanda y'ikamasubira aho yari aho yari ifumano akantu gakubihwana ubitego bwo harabaje bakina muri za Finland aho ngaho twabonaga muri za Portugal bwo guruka Yes niyo mikino twa dufite yindi mukaturaje tujye mu kuramo guduhereshe mu. Ni tuzo ko tugaruka ariko mwamenye ibyo witwa yatu yarayakoze. Yarohereje umuntu ikwa muri grupe ya WhatsApp. Abarimo abantu benshi ahubwo ati mfite n'abari 19 na nkaba nk'uyu nguyu nabazanira muri hoteli muri Tayari ya gaho saa yine zirageze reka twumve isaha tuze tujya dukomereza kuri icyo kegeranyo cya Black September ubu bari bati ntabwo tubyumva kandi nubyo yari ifite ubona byabaye 72 ariko byari bifite imizi ya zamani muri ya ntambara y'urugaga rw'abarabu bwose batera Israeli hasi 28 niho byakomokaga icyo gihe Israeli nayo ingabo zayo zirukanye ku butaka bumwe bwanya Palestine abaturage baho bagenda haba muri Israeli naho rero byaturukaga naho umujinya wari waturutse ni naho iyo mpamvu yo Black September yarashinzwe none ikintu gishekeje bagenda bavugamo amazina ariko bakurikira bagasanga n'abantu bayoboye Palestine bari babifitemo uruhare Yasser Arafat cyangwa uwo bitaga Abu Nazer ariko ubu ngubu yaba ari uyoboye Palestine kigiye mu Mahmoud Abbas yavugwamo ariko bishobora kuba ari Abu Dawud wabimwitiriye wari ukuriye icyo gitero ariko a distance ko hari n'abandi bari bari kuri terrain byagenze bite rero tariki yo ni nk'iyi ariko mu mikino Olympique s'il vous plaît urumva batagetinza ahantu isi yose ireba imikino Olympique burya yitabirwa n'ibihugu byose 72
isi yose yari ihari na East Africa ari ihari za Kenya zari zihari abagandi bari bahari banatwe n'umudari witwa John Akibwa yatwaye umudari n'umetero 400 urumva ko abantu bose bari bahari birebire rero katubyumva reka twumve amateka rero mu kanya gato turaza tuza dukubita dufungwa bari eh ariko nani mfungwa se kugize zarafunzwe reka nimba ari ibintu byatangiye kera zafunzwe nyine kubera yuko zari ziki zinambara seremo iki yagiye hari ibintu yakoraga ahanini igamije kubanza kurandura iyo mitwe y'iterabwoba ishaka ko bakoraga nk'ibyo ngibyo none baga barabikoze hehe muri Israel muri Israel uwe byaba bisaba nuko ari ugucogoza cyane iyi mitwe n'ugasanga no kuzamura igitinyo urwego rw'isi none se nk'abantu bashobora kwinjira mu kino olympique nase bakanafata abanya Israel Nyine bakanabica bari abantu babaga bakomeye wito ntabwo bagendaga ari abantu bakenyeje cyane urumva bajyaga mu operation nyine ndavuga aho urumva bari mu entre nyine nzi ko mvuga none ntabwo ari abantu boroheje cyane gikomeye abantu batumayo uziko rimwe mu bintu byasumye n'abanya Palestine n'ibijyanye nabo batangira kujya babishakisha bose se ni ibiki batangira kuza ibintu byaje mu Olympique byatewe n'iki bapfiki hari batari babiza abantu bari inyura batari bazi aho icyo napfa Kuko buri jahantu ubundi se ubundi se na Palestine bapfiki nubwo mu kuri cyane Palestine na amateka n'ubutaka bwa Israel kuko Palestine bavuga yo ni Yerusalemu Palestine bavuga yuko ari araha Yerusalemu bakurinda kuko ni Yerusalemu y'Iburasirazuba ni y'Iburengerazuba none Israel igashaka yuko yifata yose ubundi mbere uziko abanyayisraeli bari bajya hirya no hino ku isi noneho rimwe rero baza gukora ikarita avuga ati aba bantu hari aho baturuka reka tubasubize ubutaka bwabo bajya ari bakebake bane na 39 baza mu ntuzi hariya muri Israel nyine bari muri Palestine noneho bagenda bakira babakira babatuza gake gake noneho bamaze kubwira atari ko muzi ko ubutaka bwari ubwacu tubwigaruye ubwo se bita bijya ibintu bifite nabo binahurira cyangwa na Abraham ari muri rusange n'abavandimwe Nasabye ko Palestine n'ubundi mu mateka usanga ari Palestine ni bariya ba na bakomoka muri Israel Ura muhungu undi wa muhungu undi Abrahamu yabyaye kumuja eh Israheli ikabikomoka ku mwana n'ubundi wa Sara na Abrahamu eh ari w'Isaac ari w'Isaac nibyo eh cyane kuko urabona ko Sara yatinze kubyara yitwaga ndema ama yitwaga noneho Sara abwira Abrahamu ati twategereje umwana turamubura hagaye oya wayabyaye nyine hanze nini yabagiye kumuja nyine yitwa Nibagize na rye nibagize baraza kutwibutsa kuko nibyo Sara yasambwiye ati nyamuneka kurebye uko wigenza kumuja naza rero uyu mwana ndetse kandi kibazo byantera umuntu umugisha ati rwose igende ati jyayo ajyayo rero Aburahamu warangije yamaze gukoza yo haza umwana umwana rero niwe bavuga ko yaba yarabyaye Palestina nyuma rero ni Imana kuko burya Aburahamu wasa nkaho burya yarakaje Imana kuko Imana ubundi kwihangana bitera kunesha kwa kwihangana kwa rabuze ariko Imana imwereka ko igiye n'ubundi cyayo cyari kitaragera igiye cyageze rero byarana na Sara Isaac rero ari we wabyaye Israel yari ayo mahari cyangwa se wabonye ko byaje no kwibaza umuja akaza gucika afite ubwoba ko Sara ashobora kuzamwivugana ibintu byabaye ibintu bikomeye cyane anahungana n'umwana we nyine uwo yari yarabyaye uwo muja biza kuba bibi cyane rero ayo mahari yo kuva icyo gihe niyo yabyaye n'ubundi Israel na Palestina tubona no badacana waka gusa ni ibintu bifite amateka kandi arakomeye kuko nk'ubu ko wavuga ngo kuba Israel strong cyangwa se kuko ikomeye n'ubwo nubwo kunyine bwa ba yahudi bunanzwe Ishimayeli arakoze cyane Ishimayeli cyangwa baga rero abayahudi kuba banga cyane cyane n'ibihugu by'abarabu niho nyine nabo komeza uburyo bwo kuba ba United imana makipe nk'aka ngo amahirwe yuko yatwara n'igikombe gitaha cya champion ni ikipe izaba irimo zihatana mu makipe navuga ngo yibatse neza muri ino sezo kuko ntituramigize atangira ariko nyine bo batangiye mbere ayo mpamvu n'umukinnyi wasigaye ku munsi w'ejo aba ari umukinnyi wa 10 ikipe gasogeye isinyishije perezida wayo yari yatangaje ko basigaye babishye bizongeza chance yavuze ko ari abakinnyi babiri ubwo basigaye umwe rero nimba basigaye zabaye nk'umu defense uyu mukinnyi bavuze afite imyaka myinshi ntabwo yari nakubwiye ko ari generation ya basefu ni umutwe ntabwo ari mu isonga Abakinnyi zazabona zizamutse
batari ba basaza bavirirana ikipe z'urubavu ntacyo zibwiraza z'urubavu z'urubavu ntacyo nazivuga sanga marine nyagati yazo sanga ariho zirimo zikora marine ubona hari urwego ya sentize rumwe itashaka no kurenza nabizi ko nta gikombe ntacyo etenseri nayo etenseri mpamvu mvuga ko yapfuye oye nyine ubwo ndi kwibuka abanzu nyumva bana nkamukura urano rubabizo uvuga uti Olivier yabakoboka umuherwe ubona ko kiko ubuzize zitunga n'umuntu umwe cyane byo kuvuga abantu ngo baraza gukusanya ntago babona amahirwe kuko natwe muri Afrika tubwizanye ukuri mujye mubona n'abazungu badupinga ariko ku rwandi mwe bafite ukuri ni gake duhuza kuko twumva Barisa bararyana n'iki ariko atlist barahuza abanyamuryango umuntu akabaze inshingano ze akabazi ko agomba gutanga amayero ye 180 ku mwaka kugira ngo ya membership kaje cyane iyo karite nituma ugura na tiki ntabwo utayifite nta tiki baguha keretse ugiye kuri black market kandi urahengwa byikubye kurushaho waratanze yahinga hari n'amacu batakwemera kugura niba ufite amafaranga ariko atise kabarihuje ariko twebwe munsi kubwira abayovu bose cyangwa abareyo bose ngo basenyere umugozi umwe niko kubatuka ntibabyemera kuko ntibigeze biba n'ubundi ntibigeze biba no mu myumvire abantu na gahunda keretse umunsi bazahindura ibishoboka byose bagahindura imigenzereze bivuga ngo rero ni amakipe nka Barisa ni make ubusanga ahuje n'izi kipe wenda makipe yose tubona n'ibi bikomeye bya za Paris Paris Saint-Germain ni umuntu iryo ni umuntu ni Jean Michel Aulas yatumye imari imyaka 7 itwara shampiyona ubu ngubu ni irakomeye burayi mu bagore niyo ya mbere kandi nabyo biracuruza no mu bagabo kandi iba iri muri ebyiri eshatu reka niyo rero nubwo itabya itabya ubu mwanya rero ibona muri shampiyona ubwo ayo yatunga igihe cyose n'abakinnyi burisha kuba yitabira cyane urumva n'iza abantu Marseille yuko gukomera ifitwe n'umuntu yes zina kipe zose zikomeye rero tujye tugwizanya kuri udafite umuntu nk'uyu wa Man City cyangwa nk'uyu wa Chelsea ntabwo byagukundira natwe rero tubite dushaka tubitekerezeho iyo Simba tuvuga idafite niba ari mode wici bari abaturage basunika ariko hari urwego batapfa kuzagera Yanga nicyo kibazo buryo ifite kuba umuntu wayo ataremereye muri ino minsi ari ufite umwana wajyaga yifata murabyibuka cyagiye yari ikomeye muri kipe yabo ya Gor Mahia yatunzwe cyane nuko yagiye ntanubwo ari umwegera benshi nabo ba Iyo mvuze ngo umuntu undi si byiza gushingira ku muntu kuko umuntu yanapfa umuntu yanagira n'ikibazo umuntu yafungwa umuntu yabivamo umuntu hari ibintu byinshi byaburya ariko icyo nashatse kuvuga kubaka nuko ngo ikipe yapfa gutera imbere umunsi gahanyaza na ya system ikazayubaka nuko yabaza kugira umuntu uyifite wenyine akayiyobora uko abyumva ntawe umuvangira akazubaka ya system abantu benshi bazayubaka kugira cyane aho ngaho iyo umuvuze n'iyo mpamvu rero nari bikomeje mvuga ngo etensere rafuye kuko mpamvu rero mubwiye nk'uyu munsi twumva ko muri kiyovu hari umuntu wayicakira bikunze kuko bose muri rusange abasaza bisa n'ibyanze n'iyi rero ugize amahirwe ukabona nk'uko Sadate yari yaje iyo ataza kuba ari ibibazo nk'uko we yazanye akaza kuba koko yari umuntu yakaje ari igisubizo ibyo avugaga iyo bijya mu bikorwa banaga byafatika ubwo tayari yari kuba arimo yiganisha koko neza ko biremye yavugaga byajyanaga koko n'ibitekerezo kuko ni nabyo byatumaga n'abayimuhaye bavuga bati ibi bitekerezo afite umunsi retenseri hari aho yaba yivanye turakurikira ugasanga muri retenseri kanyuze yagiye yo mu magare cyagiye guhaba amagare ashakisha n'umuntu yaha interview ikibazo bakajya bamukwepa siko byagenze ndetse n'ubyuka mbere none se nido zashyira ku murongo niba nta muntu uyu munsi watinyuka akabwira abantu ba retenseri rero muceke shyira ibintu ku murongo mu gihe cy'imyaka inije cyangwa itanu nta muntu ushaka kumvugiramo ikipe sinzayimanura sinzagira gute nzayubaka muri sisitemu mbyumvamo kuko umupira ndawukunda kandi ufite ubushobozi umupira ni ubushobozi muri icyo gihe ukaba urimo uyubaka ushaka abafatanyabikorwa ushaka iki uyikora nk'izina ukiriyaringa imyenda buri kintu cyose nk'izi zifite imyenda ziteye ni ubwo buryo niyo mpamvu rero nari mubwiye
gatuma tujyanye makipe y'urubavu ndakubwira ngiyo y'amagaju uyu munsi amagaju yateye hejuru kuko babonye executive ukunda umupira ibyo ntabwo bihagije executive utatinyuka gutanga prime muri salary ye byagorana byagorana muri izi kipe zacu ashobora kuba akunda umupira ariko ntabwo ariko kazi ke cyane azajya gukora mu mafaranga uko yiboneye ari Fred Ngarambe yahoze akora muri Ferwafa yagezeyo yaba executive ni byiza kuko ni sportive none ngamavunga amagaju arashaka kuza ariko reka mbe nk'urugero Leba nka Gorilla ifite hasi Jisuf buriya Gorilla ifite amahirwe menshi uko izagira nyinshi izacaho izo zose twumvaga zigenda ziwayawaye buriya nka Musanze nyinenga ko umuyobozi wayo aratangagira gute ariko ntabwo yumva umupira nk'abandi turi kubona abandi twagiye tuvuga ni mpamvu bamwibiraho n'igihe bamuzanye umukinnyi utari we yamubonye nko ku kibuga bakazana ikiwani ntanabimenya akamusinyisha byarabaye bamuzanye umuzamu udakina mu magaju wa gatatu ngo nuje kubona imbere ya mbere hariya i Musanze basanga nta kintu uzi ntabwo uciye mu ijambo iyo Musanze mutangire munamenye ibibera ejo ngo nindi mu mahugurwa ryinshi nakurikiranye ubu hari n'inkundu n'imeze iki baravuga bati nibyo Trump yatanze buri kimwe cyose agura abakinnyi ariko wumvisha amafaranga akarere kabahaye ni miliyoni zitazaringana 50 kandi bakababwira ko buri hari iretire yasohotse bavuga yuko ngo akarere kazatanga amafaranga ye naye ariko burya hari akantu kreditizwemo bavuga ko nta nanda ziyongeraho gusa bivuga ngo nawe amakuru yari ahari hamaze iminsi abinama avuga ati nkeneye na ba bantu muri hirya aho ngaho muze mufashe kuko akarere ibyo kazakora n'ibiriya kubera ko amaze kubereka n'ibindi bizakorwa mu karere bivuga ngo na ya ekipe twabona ko izazi yatana ashobora kwifata ariko kwa kutumva umupira regisi yagarukagaho ntunamenya aho uhigira ubushobozi cyangwa se no kwegera abantu ushaka umupira icyo ndi kuvuga uyu munsi kuyobora ikipe utwe tuhere byose kuri katuze kuri gasoje umuntu akaza kubaka system ariko yumva n'umupira bitwa dukomoje kugira ngo jutaza kugwa mu bihombo uyu munsi kenesi niwe avuga ati ndagura umukinnyi wese wagurishwa nanone uvuga ngo umukinnyi akura ni umukinnyi ku isoko urishwa ko azamungukamo igikubo cyangwa se nibura kimwe cya kabiri cyo yamutanze ugasanga kirabonetse nta gihombo azagira uwo muntu yakubaka nibyo byose ariko nanone kuza ugaparika hariya nkuko nka Musanze tuvuga itazagurisha umukinnyi n'umwe ari igihombo buri gihe ndetse n'ikibazo cy'ijambo uyu mukinnyi niba Trump yaravugaga ati uwo mwamuzanye ko namwumvishe aho utingira yaramwumvishe ariko nta muzi none uwo bamuzanye ngo bacya ko bamuzi batangiye kumurya nk'injyawo twazanye hano amajwi uyu mukinnyi gasogi sinyishije bamubwira bati uri umukinnyi mwiza ariko ukeneye gutanga akantu kugira ngo usinye umukinnyi yavuze ati ntacyo nasigarana kuri kontra cyangwa se ku mafaranga yawe n'abanguzwe urambwira ko Olivier Nizeyimana wavuruka n'uwo mukura cyangwa ka Kenisi wamuzaniye umukinnyi ataramwiboneye atari we wageza appreciation ubushishozi bwe icyo nari mu mujyi rukagirangizeho nari ndimo mvuga amakipe atazamuka ku rwego n'umubye nka Etenseri yo urebye mukashakisha mu bantu ba Etenseri bakakubwira abantu ubiru bavuba n'iki bamwe baherwa kuva ntabwo ari n'aba Etenseri kuva ni nka barukera ikibaye baraba bamukura wenda nabo bavuye mu by'umupira reka mvuge gutyo ugasanga nta muntu wa Etenseri wavuga ati ngiye kwishyira ku murongo maze yarimo mbanze ngizamure nyitereka ahantu abandi bazaze bafite buriya ikipe kino kimeze neza abantu baza ariko kuzacyakura ni bake cyane wagira iyo initiative niyo mpamvu izo kipe rero nka Etenseri na Marine hari urwego buryo zitarengaho bitatangaho rwose n'agapingana n'amagaju ubweza aba ari uko nazamuka zetore dore se niko bizaba bimeze sandarisi nayo buriya ni ugukangakanga kubera padiri reka musengera abanza mukubitegereza hano nakomeza kumva akomeza sisitemu by'umupira amufunga cyangwa mujyane i Roma kumufungira ufini sandarisi zasubira kuri kwa kuhe sandarisi yabazeho abantu baramumunyaga satari baborozi n'abahinzi ntabwo bapfa kutunga ikipe ku rwego rwayo bivuge ngo n'undi zasigarana y'amakipe ukomeje urumvuga nti uyu munsi ikipe izarya bitatu uhera kuri bitatu kweza ku bitego nk'umunani gasogi yikubise kubera ziriya ntare zayo ufite za mizayiro n'abandi ni akazi kabo akazi kaburiwe n'impongo ubundi njye ngiye kujya nkoresha imigani buri gihe buri munsi nzajya ngira ari umukinnyi ari ikipe cyangwa se ikigo iki n'iki nshira umugani ubwo izo kipe ndazibwinga agapfa kaburiwe n'impongo izarya byinshi ntabwo nzaba ntarayibwiye icyo twemeranya ni uko ano ma ekipe cyane cyane nk'icyo wari uzi mu kanya gato cyo kuba hari umuntu runaka aza muri ekipe akagihindura kandi akabikora nka business ni uko nawe wa mugana abikora nk'uwikorera kuko abizi neza ko agomba gukora ibintu bimwungura niyo mpamvu rero rutandurye kuri gasogi natwe tukagushyigikira cyane cyane nihereyeho kuko gasogi wa mugana umukinnyi yagura nawe yaguze
tunatange n'urugero rugana n'abazamuka n'ikipe ya Gasoki ubihabaye amazi kugurisha deja kare yabuje amafaranga menshi ngo ndavuga ba Bosco ndetse n'uriya ndekwe Felix n'ubwo atazamukanye ariko baramuguze ntiyatindamo ya n'uburyo aje n'imarine nabi ngira ngo nta nicyo Gasoki ndamutanze we gihamba yahubwo ko bamugurishijemo menshi ibyo rero rwabyo bituma ikipe nyirizina hari kintu bibaka urumva ko batoze ku ikipe definition yayo amugani bakina yego n'ibyo bikomba gatwara ariko yaje mu kintu cy'igihombo burya akenshi nyine nta kintu gukora Ni mvuri ikipe ibasha gukora ikintu cyanjye no kuba yakompeta ubwo navuga mu kibuga ikaba yatanga challenge ariko no ku mafaranga kuko ntari kijyaho ibyo byerekana nyine ko ikipe igezweho nyine n'undi kwa makipe muri no minsi yagombye kubakora hanyuma twatukomere kuri na kipe ya Gasogi rero yabuze n'umusore Hakimu rero cyabatse ni mutoya ntabwo ari mukuru kuko nkeka ko nimba ari je nasimwe ni nako bimeze ari je nasimwe na ba safe mu isonga abo ba ura musore kigiye muri bugesera kuri Rayon Sports witwa nde w'inzobe cyane minete yakunda kwitwa master ba Jabel nabo ni ba meya urumva n'umuntu abantu bageze mu gihe cy'umupira cy'umupira utari mama kosa ni no musore buri yavuye mu isonga ateje mu kipe tense cyane eh bwana umupira kandi ikindi avuye muri avuye mu isonga ajya muri tense ntagiye maze ari kuri bench ayisaba kumana ako kintu nibuka nari ndi kurushaka kureba neza cyo bari na kapiteni isonga mu cyaragiye Nyine nyuma gato baje kugenda bamusigamo ahita afata kapteni cyane rwose aranayobora kuko yavuye mu nyuma yabo kubyara umupira we ubundi hari igihe bamugani kavuga ko n'abakipe yo mu ntara rya viteza n'umuntu ubyara nayo byumva kandi we ntutamenya urwego rw'umukinnyi ntasubiye kwe twahita umuzi cyane buriya agiye mu kipe akiri muri marine buriya imbere ko muri muri Gasogi ku rwego rw'Gasogi yese mubonaho ikamutumbagiza kujya muri Kigali ndekwe Ndeko ntabwo abantu bari. Bwana tangurije rwo bakinyi bajye mu cyaza. Ntitubabone neza. Kandi sanagarutse ku kintu kiza ari byo kumva ngo mukinyi nkuwo ngo turutse aho ngaho yaza akagufasha icyo ya. Uri kiza ngo umukinyi nkuwo yanyuze mu gitiro bitandukanye bwera mu isonga umupira akawiga akaza kugira muri TSL akagira ha yibera kapiteni. Nge ndabyibuka ajyaga ajya no mu mutima wa defense byabaye ikibazo kuri hagati. Kumuza ngo nabi nkinzo ko Tresor wo mu Burundi ashobora kuba Katrezor muri faze turasinga rigasubira ntabwo nkombeza kuri njye bari nakina imikino nkita turabyibuka n'umutoza ngiye cyo nakunze Gibuka sahisa avuga ati reka mukinishe niho byibuka yaramukinishije amuha umwanya yabana tubona ko yavuye muri Kenya atakiri wawo ndi twari tuzi mu magaju yasubiye inyuma kandi burya iyo uri umunyamahanga ntuze guhita ukomvenka ntabwo atwara umwanya w'umunyarwanda bigaragara ko ashoboye byanafashe ekipe gushyira undi mwataka wenda kandi wanabafasha Kuba abanyamahanga bari limite n'umuzana n'umunyamahanga uzane wa wundi nyine n'abanyarwanda bakigira ariko ubona wowe gikoteze rero urumva ko Gasogi nawe ugiye kuba ikipe gupanga bizagora hagati bizagora ariko n'umutoza ukiza mu Kristo umutoza akasa aba bakinnyi aba yarabarebaga abakurikirana kandi n'umutoza tuzi ko nawe hatana ashaka insinzi muri jya kuzanira abakinnyi nk'aba ngabo utatekerezaga ariko akaba bakavamo abakinnyi utatekerezaga nanone mu kurundi rwego ubwo rero umusore Tuyisenge Hakimu wakoze kwita DMS nyi imyaka ibiri icyo nari nzi cyo minsi yashyira ikipe ya Tensere na ya Marine mu mubabarire yaramwifuje cyane buriya Marine yaramwifuje ubundi yagomba kuba yarajyanye na bagikamba yari kujyana nabo ariko nyine ikipe ya Tensere birangiye ari imwegukanye akaba yabaye umukinnyi wa cumi rero mu ikipe ya Gasogi buri sinyishije urumva ko wa mugani rwa rugamba twavuga rw'amakipe ashobora kuzatanga challenge muri sezi itaha ya 2020-2021 ubwo aje yongera rero ku basore batandukanye barimo Iradukunda Bertrand wari mu ikipe ya Mukura uwo musinyi wa Gasogi arimo Bea Elvi wavuye mu ikipe ya Maniema yo mu gihugu cya Congo Nzitonda Eric wari kapiteni ikipe ya Gicumbi hakaza Bugingo Hakim wakinaga muri Rwamagana City hakaza Munzimana Sadi wakinaga mu ikipe ya Espoiri hakaza n'umuyeza mufasha ingabo Didier wakinaga muri Etoile de l'Est ndetse n'undi munyekongo uriya mukongomani witwa Bora Robota Emmanuel niwe regisi mu kanya gato yavuga ko ari Mizayiro muri misire sinabona kirya ariko no mahanga rezo Christophe yaraje muri sport muri tester kwa mugari ari no kuroga amashot nuko muri sport ndere mu kibazo cy'amafaranga cyabaye ariko amafaranga ya Didier Gomez kuko yabashije nimba ari 20 y'amadolari Robertinho birangira nyine bate yabonye ari igenzi Robertinho azati nyamusinyishije ngo kubonye no kumenya biteguza ari bingana cyabarya hakaza namaze mu wari we wese umukebe wari we wese yaba peri yaba reyo yaba kiyovu ya ubwo ngira rya binga ese yo iraba yinjije binga wenda kuko ntabwo ntekereza ko waba ufite umurundi umaze gutsinda ibitego byinshi mu myaka itatu ishize atsinze ibitego byinshi ishuri ebyiri anabayemo Mary Joel wari wakinnyi warushije abandi mo umwaka umwe uko ufite umwataka w'umuzayi uko ufite na Bertrand ukabura wabura igitego kuri match koko Ya Bertrand ashobora kugutsindira 10 muri saison bora robota nawe twabonye ko ari na shidikanwaho na Idi Museremu baje ikipe yabifite attack ikomeye bafite nk'umuntu
nka Heron inyuma yabo eh Heron urumva Heron yagiye muri vacances ku bashoko urumva Heron twabonye na utanga imipira nk'iri ya twabonye ukaba ufite wenda n'uyu musore twavuga ga Trezor ukaba ufite na Hakimu nk'abakaseri kipe ya Ridos ariko se bita bisubiza kuri kabiri uko bita bisubiza kuri kabiri mwene data uri ya Kaneza barago ahubwo babakinyi ba Mark ubwo nabo bataramu bandi baba uno kwa ba abuba na ba yamini cyakomeye kandi none wa defense burya ikintu cyo wa defense ufite attack ikomeye biraborohera nabo buri si kimwe n'iki kukina mukina muri defense yayo hari cyo cyo tubona muri champion ariko ni kipira irimo ku defenda mba attack nziza nyine na ko defense nziza ari attack cyane ya attack gufashe defense n'akazi kamwe wenda mu kwikipe gasuje umukino wa mbere cyangwa se wa kabiri bizadetemina sezo kuzaba yefuka se ko fiye cyangwa mbere bangane na bikabyo cyo bishize bara bakinye yaguse imikino cyo bira nk'iyo finale cyo vuya mu nyamugi iyo match mbere tire ndayishaka Nu, kumikora nka me kiti no ndi tuvuga ngo yirimo usanga ari ndatangiye gutanga yera hagaze neza yatangiye mu urugero rwiza n'ikipe ya Muhanga yishye ndabyuka sizishize Muhanga yaje yakane ko mufase ndabyuka returu bayikuse match shira tumufizize yatangiye yatangiye match 10 je na ndana ubwiye ati uzagitangira ruko nti nadatsimba match 10 abo tukwahure kuri Jean-Noël match yashye gari maze sigeze nkeshesha tuhaje ariko abo bavuga ngo ndatsimba match zose ati izisigaye zitsinze none ati yabona tsinze ariko bigaruka ku mikoro n'undi ya ekipe ndabyuka uno mutoza Beke na kiri mu magazini yajya avuga ati Fazalimba ni kumwe na buri wese twishimye tunezerewe ariko Fazale turumba nabaye Yesu mba nagiye kubambirwa ekipe yose nyamara nge ndumutoza ariko ugasanga ashaka kubandwa nk'umuyobozi nk'umutoza nk'umukinnyi kuko abafana bose niwe babareba nyamara bigaruka ku mikoro usanga mu ekipe yararegeje muri Fazale tu ibindi byanyi twagarutseho regese bikomozo kare kugiana structure no kugira kugiana no kubaka turira ku ekipe haba hanze ku mugane burayi haba muri Afrika uko nawe yubakitse ukaza no mu Rwanda aha rero nyine nicyo kintu akenshi usanga kigarukaho iyo umutoza ageze mu ekipe usanga ari we manager nkuko tujya tuyona mu Bwongereza ugasangaza kubazwa umukinnyi se ari hehe umukinnyi yariye umukinnyi yanyoye ese president bimeze gute ugasanga ibyo byose ndanibuka mu minsi y'champion ishize kamarade ajya gukina hani Muhanga mbere ya match 1930 ajya kubanza kugura jersey umuntu agete batese ikintu cyabase Muhanga ngo basabira nyine nibyo yandi twabona mu gaje kutagira n'ibintu byose babyuze ikipe ya Muhanga yambaye imyenda yose ni yagicumbi ariko icyo ntabwo ari ikibazo kuko ntabwo byarero umutoza kujya kugura imyenda umutoza muri modi muto y'umukino bose barayiguze harya cyangwa barayitse barayiguze baguze rero yerere baguze gezariya ariko nako kibaza umutoza wagiye kujya gutoza gukina ni nk'umukinnyi ugiye kujya mu kibuga akabanza kugira gute agasangwa ndayibagiye nka lisanse akajya kwishaka akajya kwishaka kandi bifite bati manager ifite abandi bayobozi aha rero bivuze yuko byanze bikunze ikipe ya gasogi ukurikije uko igenda igura cyangwa se kugenda yubaka twavuga ko ari mu ekipe niyo itaba ari umwakuta ugiye kuzaho imikino ariko uta cyangwa se ukurikiraho byanze kunze shaka kuzaba nayo hari ijambo yavuga nk'igikombe gusa ariko ni igikombe twavuga yuko hano mu Rwanda kiba kigoye kuko mu myaka igira 20 ishize na ma ekipe abiri kivanzemo se buriya simara satrako yine natrako aha rero indi kipe yakwifuza igikombe cya shampiyona mu Rwanda nuko hari imbaraga nyinshi ibisaba kuko natrako igitwara yahise irundumuka ikipe ya Kiyovu nayo byifuza 29 nayo yikubita hasi rwose yari gifite igikomere cy'intuzi cy'iki cy'ubukene oya icyo uvuga wenda no kuvuga gore se nk'aho yahindutse n'aje twagwaga mu kanya gatoya bisaba yuko nyine uza ufite plan yawe itatuma wenda nk'izo zaza kwagwaga mu kanya gatoya wenda uko byagiye twarayibonye hari igihe umuntu aza afite plan kandi ukabona yuko ari plan nyine yagufasha ubwayo utwara icyo gikombe ariko icyo se no kubaka bisa nk'aho kuri ka wenda kasugiye yari ifite ibintu byinshi byayigenza kuba twagiye tuvuga ngo dushyire dusesengura harimo kuba yarari muri competition icyo cyari ikintu cya mbere kuba mu cyiciro ubwo hanini byanye na competition umwaka ushize nubwo nta bakinnyi navuga ngo benyewe yari ifite ariko byarangiye ari ekipe
ishize igitinyiro mu makipe ku buryo uyu munsi nta kipe yajya gukina na Gasogi yabaza amanota ibyo ijya ariyo yose guhera kuri ape kuza waburi iri hanze cyangwa iri mu rugo ijya ariyo yose nta kipe yagenda kuri ukipe zabaga zizamutse ari ntoya nta myaka ziramara ukawibaza ngo iratsindwa bingahe amanota akaba yabazwa icyo gice yabanje kugikura muri kadira business nacyo kiba kiraje n'ibyo tutamenyereye ubusanzwe umupira wacu hano mu Rwanda ku makipe acungana n'ibyo yinjiza n'ibyo asohora kuryo acuruza ubona ko tageti n'ubucuruzi ne football rundi n'ubucuruzi ahantu hagikima football itari mu bucuruzi navuga ko ari ubujije turamutse tuvuze gutya ko kantu byemere ko dukugize football bakitse mu rwego rw'isi hataje mu bucuruzi butabajyanye n'imbere aba ari ikibazo gikomeye aho bikiba ubundi ubwo cyo kintu cy'ubucuruzi iri mu makipe hano mu Rwanda baramutse bavuze ngo ndizeye ikipe z'ubucuruzi yahaguruka ikaba ifite nk'ijambo ivuze icyo ni kimwe mu byayigenzaga ikindi yari developoma nuko guteza no kuzamura nyine impano z'abakinnyi nabara yaguze hari urwego yabazamuriye uyu munsi nabo barimo tuzagira gutyo bone wenda hazamutsemo nkundi gutyo nubwo ngo ibyinshi maze kubigeraho ibisigaye none n'ibya bintu binini twagiye twumva perezida yavuga stade iki ibintu nk'ibyo ngibyo hari byinshi yagiye avuga by'imishinga minini ibyo nibyo urebye bisiga kuko ibindi byose byavuye mu nzira reka tuve karuhuko turi gusoza ku ikipe ya Gasogi turaje mu kanya ugiye gusoma ngo imeze ite iyi ni ibara Rayon Sports yanditse ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa 8 uyu mwaka nyine numva ko nyine bimaze n'igihe ariko resebusiyo cyangwa se kuri Ferwafa banditse ko basinye ko bayakiriye kureba inyungu n'ejo hashize akaba ari ibaruwa rero itangirwa ngo bwa perezida w'ishyamba ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa impamvu ni ukubasaba guhindura umwanzuro mwafashe bwana perezida tunejejwe no kwandikira iyi baruwa kugira ngo tubasabe guhindura umwanzuro wa komite nyobozi ya Ferwafa wemeje amakipe azasohokera u Rwanda mu mikino nyafurika bwana perezida twumvise mu itangazamakuru ko mwafashe umwanzuro ku ikipe izasohokera u Rwanda mu mikino nyafurika ari APFC yari ku mwanya wa mbere igihe shampiyona yasozwaga mbere y'igihe ndetse na Kigali ubwo nizo zasohoka ngo yatwaye igikombe cy'amahoro mu mwaka wa 2022 2018 ubwo igikombe cy'amahoro mu by'ukuri bwana perezida tukaba dusanga uyu mwanzuro waraturenganyije akaba ariyo mpamvu tubasaba kuwuhindura nta ngingo se y'amategeko nimwe bagenderaho amategeko agenga umupira w'amaguru mu Rwanda avuga ko ikipe ifite abafana benshi ari isohoka iyo niba nari ndi kuyisobanura cyangwa nabyo birimo byo yabuze ariko baravuga bati amategeko agenga umupira w'amaguru mu Rwanda ntateganya uko byagenda igihe imikino runaka itarangiye niyo mpamvu hakozwe inama y'amakipe yo mu cyiciro cya mbere kugira ngo tuganire kuri icyo kibazo muri iyo nama amakipe menshi yemeje ko shampiyona n'igikombe cy'amahoro bisozwa bitarangiye maze ikipe ya PFC yari ku mwanya wa mbere ikazasohokera u Rwanda mu makipe yabaye aya mbere iwayo ubwo ni Ligue des Champions naho Rayon Sports ikazasohokera u Rwanda mu makipe yatwaye ibikombe iwayo ariko mbese ngaho kumva ni ko umwanzuro w'amakipe ngo wari wagenze muri iyo nama twaje gutungurwa no kumva umwanzuro nubwo tutarawubona uvuga ko mwemeje ko ikipe none se rusko igendera mu mwuka mwuka gusa babishyize mu mwuka mwumvise ibintu mutangaza ariko ntibarabona umwanzuro nyine suko fuse ko nta kuntu yaba yarakoze ibintu nk'imenyesha amakipe amakipe yose nabo kaba ari agashya ngo twumvishe ngo twaje gutungurwa no kumva umwanzuro nubwo tutawubonye uvuga ko mwemeje ko ikipe izasohokera u Rwanda mu makipe yatwaye ibikombe iwayo muri Confederation Cup ari ayi Kigali ngo mushingiye ku itegeko rya CAF rivuga ko iyo nta gikombe cyabaye hasohoka yari gifite umwaka ushize dushingiye kuri ibyo tuributsa ko igikombe cy'amahoro mu mwaka wa 2019-2020 cyakinwe ndetse kikajya mu kigo cy'umunani kirangiza kikaza guhagarara kubera ikizo cya Covid ndetse natwe twari tukirimo bitandukanye n'itegeko mwagendeyeho rya CAF riteganya igihe kitakinwa wumvise ingingo reje warayumvise neza ndayumvise bati bwana perezida nk'uko ibikombe byose byarimo gukinwa ibikombe byose byarimo gukinwa bigahagarara kubera ikibazo cy'icyorezo cya Covid ntimwari gufata umwanzuro mwemeza ko kitakinwa bityo tukaba dusanga nk'uko kugena ikipe izasohokera u Rwanda mu makipe yabaye ya mbere iwayo mutavuga ko shampiyona itabaye ahubwo ikaba yarabaye igasozwa mbere y'imikino yose mu gikombe cy'amahoro mwari kwemeza ko
cyakinye ntabwo bigaragara neza abantu baranyanganira ariko ntikirangire maze gufata umwanzuro mukagendera ko inama yatanzwe umwari kugendera ko inama yatanzwe n'abanyamuryango ubwo ni ko iyo nama nyine yabaye ngo mu nama yabaye nk'uko twabivuze kubera iyo mpamvu tukaba tubandikiye tubasaba guhindura umwanzuro mwafashe tukaba ari twe tuzasohokera u Rwanda mu buryo bukurikira Rwanda Sport icya mbere niba mwemeje ko imikino ihagarara nk'uko mwabyemejwe mwabyemeje n'amashuro twarimo yose agasozwa mbere y'igihe turasaba ko icyo gihe hazasohoka ikipe yari ya mbere ku rutonde rwa shampiyona ikazasohokera u Rwanda imikino y'amakipe yabaye aya mbere wayo ikipe yari ya kabiri yazasohokera u Rwanda mu makipe yatwaye ibikombe wayo nk'uko mwifuje nk'uko byifujwe n'abanyamuryango mu nama yabahuje n'abaruwa rero igana ku musozo n'ikigo byaba icya kabiri nk'uko twabivuze kubera iyo mpamvu tukaba tubandikiye tubasaba nabivuzemo ahubwo icya kabiri nk'uko muvuga ko ikipe izasohokera u Rwanda sinzi niba mufite n'uwari uhari ibintu bitagaragara ngo izasohokera u Rwanda mu ma ekipe yatwaye ibikombe wayo ari yatwaye igikombe giheruka cy'amahoro kuko kitarangiye muri sezo ya 2018-2019 aho akaba ari naho mwashingiye mwemeza ko azasohoka ikipe ya Kigali ngo iryo tegeko ngo ryahinduka bugaragara ntabwo biri kugaragaza sinzi n'inyigo ya kabiri mugana ku musozo niba muri kureba neza yaba kugaragaza inyigo ya kabiri itegeko ryakubahirizwa ku ikipe izasohokera u Rwanda mu makipe yabaye aya mbere iwayo nk'uko na shampiyona itarangiye ngo bityo wenda mbaye nk'uri kujanisha kubera ko ndi kubisa nk'ubyumva ubwo ari kuvuga ngo na shampiyona kubera ko nayo itarangiye ngo nabwo ntabwo ari kugera kuri iyo shampiyona ngo ari kugera kuri shampiyona yari yabanje ngo nabwo ikipe ngo yari yabanje nk'uko ngo babigendeye ku gikombe cy'amahoro iyi shampiyona ikaba niri nk'uko igikombe cy'amahoro bakigize niri ariko mu kisi mu bijyanye n'icy'amahoro cyangwa na shampiyona nyine ngo niba ari na shampiyona bamaze ku ntibe n'icyo bavuga icyo ni ngo kabiri nimba baravuze ko ikipe cyayo mu Champions League ari pe ari ku mwanya wa mbere ubwo nubundi ngo niba ari cyo ko bagendeyeho nubundi ngo ntago ari gutuma mu kipe ya pe ari igenda kuko ngo ari kugenda nk'ibyo bagendeyeho ngo ni rero kuzasohoka ngo ngo ni rero kuzasohoka ko rero twagiye mu Champions League rero rashaka gusohoka mu Champions League nyine ngo bari gusa nk'aho buza amategeko bari kwerekana ko hose barambwira ati niko bimeze niko byakagombye kugenda mu gihe bavuze bati ayi Kigali yatwaye igikombe cy'amahoro umwaka ushize none niba ngiye gusohoka ati niba ari uko bimeze rero iryo tegeko ntabwo mwari kugenderaho n'ubundi ngo Rayon Sports igendereho byumvikane neza bisobanuye neza baravuga bati niba ayi Kigali ariyo bafashe kubera ko yasohotse ubushize muri confederation nk'iyatwaye Peace Cup ati na shampiyona rero ntiyasojwe Rayon Sports akaba ari nayo yagiye muri Champions League ubwo rero nyamuneka mudufashe ati mu gihe mubigize gutya ngo tukaba dusanga mwa mutu muri macyo kagira ndumva nibyo byo gutera ibuye rimwe bashutisha kaguhamye byiti urumva ko numwe Champions League bavuga ati naho twaba tubyemerewe ndetse no mucyama muri confederation twaba tubyemerewe gusa wenda njyewe icyo navuga ko ibi ngibi hari ibyagiye bivugwa abanza Gicumbi na Hirose bifuza kugira gute kuza igice cya mbere bakagumamo ariko SG wa Ferwafa yatangazaga yuko ibyo bakoze Gicumbi na Hirose zigomba kuba zimwe nyuma yaho gatoya haza n'ibijyanye n'ikipe izasohokerwa muri Confederation Cup iki gihe naho haje kubanza kwigwaho haza kwemezwa ko ikipe ya Kigali izasohokera u Rwanda iyo siporo nyuma gato ntibaje gutanga ikirego igaragaza impamvu wenda yakaba ariyo itoramo ariko nabyo nyuma gato Rayon Sports twe twabivuyemo mu minsi yashize perezida wa Ferwafa aza kuganira n'ikinyamakuru igihe.com agaragaza yuko habayeho iki nta mategeko yari ahari ariko ikintu hari amasomo bakuye muri ino covid yagahise shampiyona ndetse kandi wenda nta hari ibintu byakabaye biri mu mategeko byashobora guhita bituma nta mpaka nyinshi zitandukanye zakabaye ziza kuba zivuka mu gihe hari amakipe yaza kugenwa yaba ari itwaye igikombe cya shampiyona yaba isohokera u Rwanda cyangwa se imanuka aha rero nkeka ko ikipe ya Rayon Sports nyuma yo kubona wenda icyo kiganiro
ishaka kubona yumvise yuko cyanze kunze yakwitabaza icyo kiganiro. Kuko ikintu cy'abategeko cyo nge nabyibuka na hano hari ijambo Jean Paul yigeze kutubwira cyagiye mbere wenda bataranavuga ko cyangwa bataratwereka ko babivuyemo bavuze yuko ngo nibyafatiwe mu biganiro ngo ntabwo ari imyanzuro baganiraga ubwo ni inama nyungurana bitekerezo ko ngo batangaga ibitekerezo ntabwo ari imyanzuro bo batangaga kuryo ari byinshi bo bagenderaga wumva ko bitazoroha ariko bikagaruka kuri ka gapoint uvuga tuti amategeko kubadaha rusanga nacyo kintu kigenda kitugora tuvuga tuti cyakabaye kinashyirwamo imbaraga nyinshi cyane ubutumwa tugira ati resporo yiza kuba ihagaze neza muri amazi ro gutanga igikombe bari kugorana kuko nari kuvuga ngo apere ngo yari iri imbere n'ubushize yaragize kujyaho 11 ariko resporo ibere mu kajagari cyo gihe ku buryo ntabwo bigeze bibuka ibyo ntabwo bari bigeze barahugiye mu bindi gusawe ni cyiza kuba cyiza no bitarava mu nzira muri cyane cyangwa ari ni kwego cy'amategeko uri mu mategeko y'ubwayo asanga ariko ibintu byakongeye gutanga isomo nubwo tubona ibintu tutanga isomo n'umuntu akenshi bikagendera gutyo ahubwo ibi byakongeye kukurikanisha umunyamategeko wa Ferwafa ubwo nasigiye mu ntarengwa muri satiye mo atabonye yakabaye bikorwa vuba bitandukanye n'uko byajyaga bivugwa kuko hari ikintu cyagiye gifata intera hano buri mwaka bakatubwira ngo bahuriye ahantu bicaye ngo bafate icyumweru bari kugenda bavugurura amategeko ngo hari ibigiye gushyirwamo ariko ugasanga byarangiye bivugwa ariko nibyigeze bikorwa ejo ukazasanga bategereje ko hari ikintu kizabaho ikintu sa naho ndimo nibaza na ahantu resipo yaje guhita ihera none kanika nibaruwa Ce Parapore yasezishize kugira ngo natwe dusohoke. None se ibyo kugonga ya Kigali se mumvise neza. Oya kuri ya Kigali. Kuri ya Kigali mpamvu. Kuri ku gikombe ho birumvira. Ku gikombe cya champion. Eh, ubwo rero. Kucya mahoro rero kuno bavuga. Baravuga bati nimba muvuga yuko nyine mwagiye gutera kujya ka. Ngigena yuko ngi gikombe cyabo kitabaye. Kanye ni kipe ngo ari yaje twa mwaka wari wabanje. Ati muvana siko bimeze bya cyarabaye. Tugo ni cyarangi. Ati se mukese na champion. Ati cyarabaye cyageze na 18. Atikati kujya kavu n'ubwo bakora kitabaye n'igihe kitabaye concluded n'ubwo kitageze ku mukombe muri ngingo babaze bo rero iyo ngingo ni nuko ivuga uko gisobanuye nako ni ngingo batanze ya mbere muri resport oya Afrika ibi bintu rero je ntababeshye nta n'umwanzuro wavamo birimo akajagari kenshi kuko amategeko ya kavu ndiyo yari clear championa ushobora kuyihagarikiraho yari yigeze kuko iyo biroroshye ni karasoma tujye noneho n'ubwenge bwo kubuzima busanzwe championa no kwanga iyikurikirana gutya Fekwa fabya biyoroye kuva ko ikipe iri ku mwanya wa mbere yari ya kabiri yari ya kabiri gutyo anaho byo bahereye gicumbi imanukana na Heroes ahubwo umunsi gicumbi itamanutse na Heroes uzibaza niba iya mbere yarabayeho nabyiga mu gihe cyo oya ni naho hano hazaza akabazo kuko avuze tuti niba arimo kaje rije sagarutse ikintu cyiza niba koko izi kipe zigarutse baravugaga koko abanyamuryango biyemereye ko ibyo myanzuro ifatwa aho ni urumva ni kugaragaza ngo kuzoboka uno Ferwafa ni tsimbara rikavuga iki arambye kipe aramanuka biza bivuga ko kuba hari aya nyuma ni abereza yarabaye ikombe nta muzakijije natamanuka miramuka habaye mistake ngo keretse wa abanyamategeko bacu ba Olivier batarunze bahagurutse aramutse none bavuze bati aya makipe nta manuka kubera ko nta mumateje covid nta kipe ya nyuma yigeze ibaho n'ibanziriza ubwo ni nkaho byabisobanuye gutya cyane bisa bivuga ko nta n'ikipe ya mbere yabaye yakabaye itwara igikombe niko kuri bityo hano ari mu dukroze yo kugendera mu gihe no gusohoka muri ya sezo ya sezo yindi cyane niyo byahita bireba bisa bivuga ko ari Kigali yagumamo ariko na Rayon Sports ikaba yadutse muri Champions League yakubwirwa ahantu kandi ikintu Perezida Ferwafa Fabrice yavuze yakomojeho avuga ko amategeko yari atanangiye abambere atanangiye ari ikibazo ko habaye ibicyuho bizakomeza kugira ingaruka nubwo mvuga ngo byakanguye benshi ariko byakanguye abantu bikanguye Rayon kandi mu buryo bwumvikana gicumbi zarakangutse nubwo tutaramenya ni umupfango ikintu cyonyine cyatuma Rayon Sports igara ku rugo uyu munsi tuvugana nuko gicumbi na Rayon ni inteko rusange ya gicumbi na Heroes inteko rusange yazimanura izi itanga igikombe muri shampiyona ikurikiza ya ngingo ya CAF ivuga ko
igihe rushanwa ritabaye ritasurwa ry'igikombe cy'igihugu n'ahantu ryarigeze ntabwo ari ahantu wabirankinga ntabwo bihurira ngo bagomba kwifasha sezo yashize ko byarabaye no muri za kamerun ntabwo bizabifite igihe iriya myanzuro ya Ferwafa uko imeze izubahirizwa inteko rusange ikayivivu mu mategeko ya kafa zagonganayo naya Ferwafa ngo zaba yarayigonze ikibi nuko hagira ahantu Ferwafa iregezamo gato ndavuga nka executive bigatuma mu nteko rusange baganzwa hanyuma ndakandi kanongeraho kuri nabaro bisohotse Rayon Sports n'icya Ferwafa ahita barese ikipe ya Kigali yari mu nzira kuba yasize kwitera amarushanwa mpuzamahanga cyane ko byanavuga yuko ubwo basohokaga hari amatike y'indege atarishye ku matara n'ubu ntabwo barishye ntabwo barakoze kunyibutsa ariko ntabwo ari bavugwa barakwihoreye ntabwo ari bavugwa ariko ntabwo barishye bivugwa nyine ndavuga ko ngo amatike y'indege batishye ariko nibo baje kandi buryo baje umuntu kintu umva n'ikintu cyoroshye n'ikibazo cy'umwana muri pibere byarishye yabiye buryo umuntu akubitiro ibyo twazabivuganaho muwe mubyihoreye ntabwo busobanuro ariko ni kintu cyayego cyangwa aho rero aho ni gutinye bazi cyo ya Kigali ese yabisa nabi iri mu nzira zuko yabitazitara mu rushanwa mpuzamahanga ariko nayo yakoze re nese abakinnyi bose yabuze byaba ari ikibazo kuko uko niba ari ikibazo n'abamwakiri bajye byavugaga ko ari cyo kibakuruye nuko byanze ku nzara ahantu ishaka kuba yahere yari maze nk'ukwezi ibyo bintu bivuye muri cyo wende cyo Faba nakomoje twakibaza tureke no kuvuga wende ngo Rayon Sports yakangurwa n'icyo IAS Kigali tubona ivamo ibibazo bahembye igice mu mezi bari bababereyemo nayo ntibayemeraga ayo matike y'indege akiri ikibazo bigahora nuko umujyi wa Kigali hari amafaranga bazagabanya kandi mu buryo burofisho koko ukibaze ekipe yo bizagenda bite bayo kuri Fabrice ko nabavuga ko ari umunyamahera tukareba uburyo azunguzanya nayo mbere na mbere no kubanza kumenya niba nawe yayemera cyangwa ritari kuba yayigira kuko nanone ushobora kuba ubonye amafaranga ariko ukabona na mutagomba kujya kuyashyira cyane ariko icyana cyo kiba kandi kuko sindayashyiramo niyo context Shori mari mukino nubwo baba bacuruza basomenyera amafaranga akasohoka ziyazinjiza none se nka Yes Kigali wasohora miliyoni wenda tuvuge ushyizemo 200 wazikura he aha rero muri 80 wazinjiza cyangwa wazigarura urumva ko nta mwanzuro dutabuda kenshi twe dukunze kuvuga ikintu tukagira naho tubona nk'umwanzuro biragoye kuko ruzingiye ku ntego rusange ibyo Ferwafa yakoze nabyo ntitubibigayeho muri situation yari hari executive ya Ferwafa yafashe imyanzuro yari yashobora yabonaga ko ari ikwiye ako kanya gutegereza inteko rusange ikazayijegeje twategereza inteko rusange gusohora impamvu wenda jeje ariko kuba burya wafashe umwanzuro si kimwe n'utara ufashe kandi yuke ko Ferwafa yafashe umwanzuro kubera ko kafu yabategekaga gutanga ama bundi Ferwafa n'umwanzuro yari itarafata umwanzuro kubera ko bigeze aho ngaho bikiri mu rujijo ariko barabwiye ati ntibizarenze babahaye iminsi 30 ntibizarenze itariki y'ineyi mutatubwiye amaki uko shampiyona zarangiye umwanzuro wa shampiyona ubundi bavuga ati shampiyona yanyu umwanzuro urateganya kwihindura zero biragenda gute murasubukura rero niho Ferwafa yahuye na pressure reka tukuvugishe ukuri burya ukabona nyamukandagira ahagaze hejuru ubundi Ferwafa y'ibyoroshye kugira ngo yirinde imanza arayivuga itipsi ariko reji kuri icyo ngicyo reji kanye najyana na yemeranya na reji uyu munsi tuvugana reka nkubwize ukuri yo Ferwafa iza kubona mukura mu rugero ariyo yari yoboye shampiyona urya munsi cyane yari kwica mu rugero ama ekipe yo nta nangana muri shampiyona icyo reji savuga ama ekipe nta nangana muri shampiyona nuko afatwa nuko yubaho bahindura itegeko ko kandi baravuga ati ntabwo hasoke yageze kuri finali cy'amahoro hasoke yabaye kabiri muri shampiyona itegeko ryo rimaze imyaka mirongo atari ko ryasobanura uyu munsi rero nibyo mubwira hari abaza gushyira amakaro bagasera bakavuga ati shampiyona y'umwaka zizasubiramo cyakoza azazamuka nitwayima uburenganzira bwo kuzizamukira tukazakina ari menshi 18 ntibipase munini bakarikira hariya nta kintu cyari kubaho cyo kuburana gusa uyu munsi nta kipe irimo izigana ku gikombe kuba pere yagihabwe aka kantu kanyiza avuga tugashimangire babajije n'abanyamuryango icyo kanyiza kubwira abanyamuryango bose bahurizaga kwa pere kuyi gikombe burarega ibyo bintu byabaye mu nama nyunguranabitekerezo hari ibyo bumvikana batenderaga kuki ko n'igihe hari igikwiye iri imbere y'amanota 14 barebaga ubwo wenda ibyo bari bagiye se mu mujyi ikibuga se bamenyereye abo banyamuryango ntabwo bazi ko ikibuga kiduza uyu munsi ntubona agakipe gato mu bugere kikakaza kakatwara eroga kubita muri iki timu mu yose football nta kuvuga ngo yarabibona ariko oya ariko basabaga umwanzuro kandi ngo wenda binagaruka n'ahantu babonaga mukeba wayo waya ndetse wagarutse no ku kintu cyiza abo banyamuryango batanze ibyo bitekerezo niho rero tuzarebera mu nteko rusange kuko abantu batabanze ikintu
bose nabaga bikondekereza kuko Aaron Rain ku mugari mu bijyanye no gufata decision no bana bahari wenda batsira nabandi ariko icyo mvuga ni baba zagaruka mu nteko rusange bana hari bahibereye ubwo rero bahagarare kuri iryo jambo ntibazivugura sasa nicyo dushaka kureba nyine oya kunda vuga muri rusange kuri mwanzuro uvuze igikombe hari byinshi ubuvugiyemo uvuze igikombe haba habaye delegation usimamvu zire kugaruka Bungo nari sore kivuga ngo abanyamujyango bagere ku yanzo yari yafashwe ngo niko abanyamujyango bemeje kugira impaka zose ni kubera ibihanga by'amategeko ari mu mupira w'amaguru uko umunsi n'abanyamujyango ibyo tuvuga gihe ejo wundi kanyisa ubwo yavuga kuvugana na president wa Gicumbi muri interview ari ibintu yavuzemo nk'abingahe wumva ko nawe afite ukuri kuko burya kuburana nta tegeko rihari bigukandamiza ngo warigishe ni ikibazo Kuko futuboro twemeranwa ko futuboro umunsi utavuga ngo gicunge gutsindwe macye abuze yaguzahure wenda na muhanga ngo ari gutsindirwe na Rusizi ibyo ngibyo ntabwo twadukabije turamutse twemeje ko uyu munsi Aston Villa izatsindwa na West Ham ubukeye bwabo n'urugero twana bikinyuka dukurikije umupira w'Iburayi uyu munsi na Real Madrid nubwo izakina na Sociedad tujya kureba umupira cyane tutaze kiza kuvamo nubwo ngira hago mahego ariko n'ikivuye muri cyakera Sociedad nayo itsinze nka bitatu tubibona Niyo mpamvu rero akibivuga bumvise ko afite ukuri. Bukiye bwabo twumva Fidele twumva afite ukuri. Uyu munsi ibaruwa ya Rayo ushobora kuvuga uti wenda nuko iyo byamarari bitewe n'ibibazo bihari wabivuga bitewe n'uko ushaka kubibona ariko nanone nta kintu kindi wapfa kwigaho cyane uramutse ukadirira football ibyo bavuga nabyo birashobora. Wende icyabagonga ni n'ibyo tegeko rya CAF rya CAF byonyine kubyanye na confederation ariko kubyanye na championnat bahura na paka bakagira ahantu navugaga rero noneho urumva ko abanyamuryango nk'amakipe uyu munsi tuvugana buri wese azagenda yumva arengana noneho kandi kandi ngo bwa mbere mutubonye hasigaye match zingahe turabanyuma cyangwa tubanzirizaga tukagaruka tumanuke kandi ko kukaba wabuye rero ikintu kibabaje umupira wacu bisa nk'ari kunaga igiceri mu kirere reba nk'ukanyiza avuze ikintu cyiza nkare yiravuga ati niba abanyamuryango baremeje ko APR nibihawe igikombe cya championnat Rayon Sport yasohoka birengagije itegeko mu bigano nibashaka no kumenya ibyari bigaruka ni ubwira ngo nabibwereje ushize twamutumye aha arambwira ati ariko bagakwiye kuba bayazi kuko tugenda tuyabageza amategeko ariko benshi niba rukutayamenya Niba ruko umupira wenda ubamo cyane cyane mu ma equipe bataga kwiye kubamo bakabareba hafi kuko uribajije wirengagije itegeko wagakwiye kubuzi ko rihari uravuze ngo bigaruka nandi regisi yakubwiye ngo ama equipe ntabwo anganya ubushobozi hano mu Rwanda uko Rayon Sport bayifatira imyanzuro cyangwa ape ntabwo ambesha ko ariko bafatira imyanzuro izi equipe zindi n'ukuvuga ngo ni Rayo tujye kwita tuyihakazo direct niba ape rihawe igikombe Rayon Sport yitegirite ihita isohoka Urumva n'ugushimisha ama equipe niba APR ihawe igikombe Rayon Sport niti soka gicike niba dushakire ne ry'umupira ducike kipangane ngo urumva ngo tuvungirusha ufana ngo mukuru n'urugero none ibyo bintu ibirishe kandi mu kibuga bitagaragaramo bitagubya kagombe uyu munsi kipe hari psiki batitaye ngo makipe se mu budagera yanga ariko bari ikasohoka ikagenda ikagira demi finale kagira umusaruro wayo kuko bazi ko umupira ariko ikibuga cyo gicuru banza kandi cyagicuru rubanza nyine Nubundi wamugana icyo byihango byarabaye mu mpira mu Rwanda kandi wamugana ibyo byiba byarabaye byaragiye cyo bisigaje isomo twizere yuko ntabwo twifuza kwaza ikintu cyose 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 Ariko umwanzuro ni imyanzuro n'ubwo umwanzuro gusa imyanzuro n'ubwo namubwira ko nkomeza kugira nkoresha imigani umva ari serio umuyobozi bwa bwo ni udashinga arabyina cyane aho nange kanyizo wende ibyo twanabyibaza kanyizo nawe byibaza ibibazo byagaragaye nta mushinga bero gutekereza gusohoka uyu munsi gusohoka kuri rero byabarimo kwikoresha indege kanyizo ikipe harimo abakinnyi bananiye kwishyura miliyoni 4 kandi uramubwira ngo azishyura itike y'indege igenda nigaruka dore wenda aho ngaho ibyo byanze bikunze wenda bisa naho ubwo wenda nando onongira naba kintu ndi mugani utababura nari babiri abari mu wigeza nka ahubwo rero nabo bace ariko rero bambe mudashigaramye bitume kuko barashinga no kugira bari no minsi rero ndiri gushira kuko yewe namukora rasosi ariko mu gusoka bigora ko yako ntamafaranga ari ifite ari kuregenda ibuka n'iki petence cyo gusoka izi ko yari bafata iki petence ko izabyenda igasiga u Rwanda kandi iki pe itabaye abaye amahirwe bari cyane ahitwe muri Congo bari cyane mu muri za Maroc etense batsice muri Asia mbere yo kugira ngo
Igihe cy'amasomo n'ibinyenye by'ibivanga rwa delegation bakari ubwo baganira n'azo kumwagira muri turife twebwe imyaka yose tubimenyere ubimenyere cyesha no kuba vuye gusera kuri akenshi umuntu bari mu seminari ashobora kuba none cyagiye n'uko kimwe imase akagwe simvuga ngo ndi mu Rwanda ushobora aramaze mu seminari ushobora kumara n'iminsi ngaho ukura n'abantu kandi no mu isoko utavuga kiba ni byiza Wenyine gabera kugira byakugiyemo. Bituma ugenda utekereza ari igihe uri aho hantu uri nahandi. No kuba kuva nka saa 2 z'ijoro ukaba udashaka kuvuga. Kuvuga buze ko ari ubuga bwo. Ukora uvuze kandi wende kindi cyabakoze ikiguhayesha rimuzi. Azuko kandi ko kugira ko. Kuvuze no gusaka no gusakuza. No gutera ibeshye bwo umuntu ese yanduze wayizaniye. Ntashati yanjye wamboneye n'ubuye. Ugahitura na kaka. Ubwo nawe rero nikomeza komeza abayobozi gukora inama nyuma ko twe twabonye abantu bagize komite ya Kiyovu hafi ya bose bavuyemo hasigaramo
kaburimbo na Theodoros abandi bose twavuza amazina kuko urumva tumwe kwa 9 se ziratangira mu gutaha ntabwo ndikubikora vuba nyine ugahitafatiraho nta wamenya gahunda wenda leta imiteganya ariko burira hari yo kubireba ubuzima bwa byose ntago amakipe agomba gutunga ubwo rero cyo numva cyo twavugaho muri mukuru aho barimo gushaka umutoza n'ibyabindi nta gishyambira gishya hari gishya aya nta gishya nta gishyirwa regihari kuko ejo nayo ndimo ngurikirana bya bindi bya wa musore pato wari ko bategereje no kuri bashunga buba ntago barakura y'amaso gato byanze yikunze tugomba gusunika nubwo ari byo tutumvikana ariko no kwa tari hafi ngo no gutegereza tukarebira ware nta gishya kiriyo kintu kirenze cyane waze mbona rero ubwo nuko dusubira tukureye sport ko gusa wenda gatoreje ikindi kumutoza nubwo havuzwe Masudi ariko biravuga ko bashobora kuza n'undi w'umuzungu ariko nanjye niyo preference nagira abatoza bacu ubonye muzungu uyamenye ukiza cy'abazungu nta muzungu akubwira ngo ntafite diplome yo gutoza atayigira abayifite ntabwo yaba yari kuyereza cyane ikindi kintu kibaranga nta matiko bagira nk'abatoza ariko ikibazo ni uko aza bakamuvangira aje akazana n'umwungiriza we cyane tuzenda tubigakora nk'amakuru ahari Kasa kuganira ntagashaka imanza cyane. Ariko urumva bamwimye bajyana nabo. Numva baba bari kumwereka. Busa kombi bidis. Indi match ko twavuga ni Yanga Africans ya Sarupongo Sarupongo baza kwa kiti bitwa Tanzania Prisons ya Prince Wesh hari mu Burundi ho ntabutotinda naho ariko azamu twatije tuvuze by the way azamu ya Ashanti na Tanzania ukapye cyane eh ari niyo nzima naho butuzajya tumukurikirana muri azamu none se KMC ya Migi se KMC ya Migi ni national y'Rwanda ako na kinanzamo n'abana na sefu ni nduki Yari ni ukunda kuba kinishwa. Bose ushize kutaje tari yamugaje yagenze ku. No mane sugira ngo. Nta information zari zihari kuba kinishwa. Nta amenya ibijyanye na perform ya kizi. Ariko ngondekereza ko bikunda. Eh. Musaza migisemeze bite. Musaza migise. Nakiye musi. Aza cyane kibitwa mbi ya city ejo sasa. Kare cyane kuzuba ari kwita. Ariko nabonye na makipe atatu muri Tanzania zaba zamusubira mu kicho cy'ambere. Harimo iyi hefu. Zaki hefu. Nagwa mina. Kwambina ndi yaje. Nabambi atatu. Na Dodoma. Eh Dodoma. Dodoma yuse. Kurero Yanga izabona ki? Na Prisons. Ya. Ibyo gato tunareba mu muri Afrika abantu bafite amakipe ariko bakize kurusha abandi. Umwanya wa mbere haza aho bita hari Haddad wa US Marge. Yatunze miliyoni 300 z'amadolari. Tuvuga tutabaze ndabonye ari nk'ikipe kitwa Kariyenyirizi. Tanga kura kwa Mode Witch ntabwo ari nyirisimba. Abantu babyumve neza. Ni umuyobozi nyine wa Simba. Eh cyane. Yarayifashe ntabwo ari cyane ivamo abantu turamo. Cyane niko bigenda. Ariko nka hari Haddad we niyi. Yese marche. Atunze bivuga ko ari kubarizwa muri miliyoni 300 z'amadolari. Akaba mwitwa Kaizere Motonge niba ari Motonge ramuse mu wa Kaizer Chiefs. Nawe ari kubarizwa kuri urwo rutonde ife ya Nyiboba uramuzi na Nigeria yuke ubwo nawe ari kubarizwa mu baherwe ni umupiriyoneri w'umunya Nigeria
ubwo rero abandi bafite amakipe ni Living Kosa Ramos wa Orlando Pirates muri Afrika afite amafaranga menshi cyane na Dr. Papa Kwasi umunyapolitike w'umunyamategeko ariko ufite dollar Jean Henri Kide akaba rero nawe hajya afite ikipe hafi muri Ghana zandebere Elimina Shaka CCS ni yo nari Moise Katumbi abari ku mwanya wa gatandatu muri aba herwe bakikorera amakipe hano muri Afurika afite ikipe ya Mazembe afite amafaranga menshi akagira na stadium hariya rwose Stade Kamara yubatse muri miliyoni 35 yaranavuguruwe buriya afite buriya iriya kipe ifite n'indege bafite indege yafite Mazembe Cyane cyane harimo Patrice Motsepe we ari mu mamiliyari bara twavugaga bapubetse mu mamiliyoni Motsepe wa Kaizer Chiefs ni wa karindwi ndavuga ni abanyafurika bafite amakipe mu bintu abantu babyumve neza Motsepe ni we munyafurika umwirabura mbere muri Afurika y'Epfo baserebreti izo miliyari y'amarangi ubu bamaze kugera hafi ebyiri noneho z'amadorari ntabwo kiri mu marangi ibyo bivuye mu byo marangi turi kumurikira gihugu nabo barindwi baje kuvuga ngo akomeye cyangwa Motsepe akurikirana na Moise Katumbi ubwo nahereye inyuma hari n'amakipe abaherwe bo muri Afurika bafite amakipe bagira amakipe ariko akaba n'amakipe noneho akize ibyo mbyumva mu tundi maze kumenya ko ikipe ya Hera Hiri yo mu Misiri mu rutonde rwagaragaje ko National Hera Hiri yo mu gihugu cya Misiri ariyo kipe ikize kurusha izindi hano muri Afurika National Hera Hiri reka ndebe neza kereho nabonye no gukurikirwa buriya no kuri za social media hose niyiri imbere irazikubye pe no mu gukurikirwa kuri social media ejo wundi urutonde rwari rwasohotse bigaragara ko kipe irikurikira kabisa uge za Marek yarayikurikiraga ari kurebye difference irimo ere hari uburyo ikurikirana ka Kaizer Chiefs mu gukira hano muri Afurika kuko Kaizer Chiefs ubu ngubu kuri konti ifite miliyoni 96 z'amadolari kaba utekereza akawunti yayo piramide kandi ubwo n'ibikorwa n'amastade n'ibiki tutabibaza ubwo piramide yo mu Misiri yaba ari ya gatatu sinzi amafaranga yarayikuye kirakukize cyane iya kane yaba ari Club Africain ya gatanu yaba ari Zamalek Sporting Club ya gatandatu ni Orlando Pirates ya karindwi ni Wydad de Casablanca iya munani yaba ari Mazembe mu kimakipe yakize hano muri Afurika Esperance ya cyenda icumi yaba ari MC Alger gukiri kuri Mazembe abonye ko Grodiri Konza ni umuzayirwa nakuriye muri Academy ya Katumbi ubwo ya Mazembe ndetse no bita Kabaso Chongo n'umusore w'Umunyazambia bagiye guhanwa kubera ko ntabwo barimo bitabira imyitozo bigaragara ko abasore bombi ngo bashaka kwigendera Saido ntibazonyeza nayo wabonye ko Vitaro bananiranwe batandukanye ngo izatangira championnat ari kumwe ejo ariko ntagira fe ku ariko buriya abafana burundi ngo bazagura Vitaro ku bwinshi ariwe baje nubundi cyane yakiza urumva ni umuhoro bari ba ni izina rinini cyane kubaza muri Afurika ntibazonyeza igikombe bakanyura inaha ngaha apene Rayon Sports mushaka cyane Nyamara ndabona ni inkuru muri Afurika twasubiza ko sino y'igikombe cya Afurika cyaribwe cya Misiri yatwaye cyangwa cyibwe bakabihisha none agahinda bifitiye urumva niba ari 2013 bemeza ko cyaba cyarabuze ubwo bati kigomba gushakwa kuko cyari igikombe dutwaye burundu kandi ni amateka cyangwa se ni ikintu cyagakwiye kuba kiranga igihugu umuntu agiye muri mezi aho bashyira ibikombe akaba yagisangayo nabonye federasiyo rwose ngo ifatanyije na leta bagomba gukora ibishoboka byose bakaba bakigarura byahise binatuma bavuga bati ese igikipe yacu izongera gutwara igikombe cya Afurika ryari ubwo bati nabyo ni ukureba uburyo bijyana bakareba uburyo yakongera kuza mu maekipe atwara ibikombe bya Afurika Misiri gusa ariko wenda ushobora kuba byaratewe na uzi ko Misiri yajya babimyumvumba gatanyo myinshi kubera ko cyagiye kikiza muri icyo gihe gusa ariko ngo baje no kubaza uwari kapiteni icyo gihe w'ikipe y'igihugu Misiri kuriya Ahmed Hassan ndetse ntacyo waba ubitsa telefone ntacyo waba warabonye rero ni Misiri basigaye kwirakwira muri za piramide murarebye inkuru yari ikomeye yari iriya ya Messi no kuguma muri Barca murabivuga yikiza ya icyo ngiye mvuga nk'uko uvuze uti umugani Yes, nta mugani wawe umucira ni rwose ucira umugani twakira byinzi mushake ntago ujya kuyora amacandwe waciye
Iyo no mugabo bavuga ko mu gukemura ibazo bya Barisa mu kugenda kwe ahubwo byakwiyongera kuruta uko bavuga bati twahera ngo tubikemura ise nubwo yakomeza gupusa kugira ngo ayo mafaranga aboneke ariko Messi yambwiye ko Riz Croze rwose kugira ngo ntago rese wapusaga nabavuka Messi nabavuka tuwengwe no Covid ari ibindi miduha cyane sha gutuma wigendera ngo nabarasa ati ndagiye no nabavuka basa nabo mukubise muri sheke rwose ikomeye cyane Messi kujya mu Barcelona nuko yishyura kuroze yemerewe 100 million cyane kandi akavuga ati ntabwo ngiye shaka kubona cyane cyo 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 c
ibyo bwo ngo wazanamo abakinnyi ngo kwishyura mu byiciro ibyo ntago babikozwaga na 2017 yari yaje avuga ati nagiye birangira sinye kwime ku isinyatire ya 50,000 z'amayero n'Argentine mu ikipe y'igihugu ati buri mwaka ati nge nagiye n'ubukarite umwana kana kuze kunya ku 2022 nasa no bivumbura cyangwa muzima umusaba kwategeka muri FA National League wenda tugenda tubibutsa ko imikino ihari kuri uyu munsi ikipe y'igihugu y'abafaransi baza kuba ikinana n'ikipe y'igihugu ya Suède urabira mu Faransa eh ni match iza kuba ibera muri France yaritarize se zirazi yaragiye kera siko no mu gikombe cy'isavati ngende tayari ni banyifuza bambire ari ku mutoza ramugati wapi waritarize niba uri tayari ugomba kwinyeka mu kibuga kubihari rero ku mutoza amaze gutangaza ko igoro risaza kuba ari mwizamu Mpemakano niwe waje mu mwanya wa Kremarengira abuze batireka tumugerageze hari gihe abamo buryoshya kanace babonanye na bisiga bizo cyangwa wanta ukapingane kenya nkiyo ya Suède urebye no kwenda ari abafaransa bavuga bati bakomeza ibintu byabo gusa urebye kipe ya Mpemakano Varane na Kipembe muri batatu b'inyoma bahinduye na systeme ni gatatu gatanu kabiri Rukadinya aca kuri kuruwari y'iburyo Leo Dibori aca kuri kuruwari y'iburyo ibumoso ari Dinye Rabiot hagati mu kibuga na Kante ndetse na Griezmann imbere ni Giroud ndetse na Mbappe gusa ano makipe yombi navuga yuko ni mu 2017 ba mu gushaka tike y'igikombe cy'isi na 18 mu Russia ku munota wa nyuma witwa Igor Lis yakoze amahano ajya gutera umupira aho degaje nabi cyane bati pe itako kuita mu izamu kuko tuki segonda rya nyuma Suède itiba kubita igitego. Bihagije. Benshi bantu bari kuri telefone bibutse telefone ariko mvutsa ko muri K&M Sports ku muhima hatigaye no hotel Katara ku Rwanda kama bucyane. No hari ibikoresho jenerale bya sport bose mugereyo ariko mwana bahamagara mu kabaza ati se iki niki kirahari usibye ko kisiyo bihari ikoresho bya sport. Tirukanwe 88 tirukanwe 88 inani katarati nani karindwi mirongo inani rase nayise arahabaye arahabaye nayise ubwo tujyeyo atufate neza cyane kandi tujye muri ekome mu bakubutsa ko ufite kandagira ukarabe zivuga ubuzima n'ibindi hano mu rwanda rwara ku gisozi mu nyubako yawe yatarwa urabona kuri ekome bari ndetse kujyana transport ntabwo bayikwishyuza ushaka ku munsi macye cya wikendi ni sintra ahantu hose musohokera mujye mureba ujye mu guhaha muri supermarket ukaze kukarenza ku ifunguro kandi tso sinta irebe neza anako mushaka kwiga amashuri meza ameze neza ariko utataye akazi hano muri komakuza muri etaje ya gatandatu kandi ukiga ukazahabwa diplome n'amasomo bivuye Cambridge mu Bwongereza ubwo rero nakubwira iki muri za service muri digital marketing za
ibintu bya Institute of Marketing byinshi cyane yigisha ariko n'amasomo ari professionnel bwo communication ziri professionnel zikora ufite diplome ya Cambridge ukadepoza ahantu bamwe akubwira ati nanjye nize kuruhuha undi ati nize aha ukabona undi yashyizemo iya Cambridge twakira kuri fone bahagije pe nivipumeye kubera ibitekerezo tubanze kuri Facebook gatose Innocent n'ibiza ati mwivunika rero ntiriho uyu munsi baranayihanisha utandikisha umukinnyi n'umwe nta n'umwe ubwo no gusohoka biracyana kuko yikoze ijya kwandika zimereye na yikozeho bareta bavuga ati yanditse rero mu kwicecekesha reka tubanze twikubite no mu bihano hajyamo no kudasohoka nese umubyeyi niwe urengagiza amakosa umubyeyi umwana ukagira ngo Uyabona cyane. Ariko nemeza barahamagara telefone. Baje rwose ndanone nabenshi. Yero kanwi. Nani gutanda tu. Wi. Mira neza. Turakumva. Akunaka bakoko niwa mutara kwa cyo cyane ko kwizera ari ze mu mbere kukanye kandi. Yego kuki urora buzeriyeze? Sigaye tube wabo tubeshye dusigaye tubaha mwanya turazikora none twaza ko birimo indirimbo ya Mike ubanga urugendo yo rukuna niyo reka barushoboye bakarugenda ati ngira wakunze kibungo koko munya so mu ko butuma Arakumva Urakoze cyane suza abantu bose b'ikibungo. Ariko yaje n'ikora ko kwa tatata cyose. Ingawa n'ibereka mu maso boko. Ndi yasa. None aha kamera za Amerika ikagira ngira n'itse ndiko kumwaba. Ta ihaga mahubwo. Aha naho kwitera tam kwa tam. Urakoze cyane kugitekerezo cyane. Halo? Halo. Wi. Itekereza Yewe ari cyane. Mhm. Ngo irashaka ku irashaka isomo ry'amateka ho kuriya kwa Barisari 8 ni mucya iracyajurira uri kubona ku isi cyawe musigiye ntacyo yakoze ufana let's go Karamikaze.
Tegereza kandi ni ku mukanya bigarukagaho mutara mu giti muri bisho cyane dusoze giti muri ryo cyanyuma ushira abantu ko zaba cyiri kandi ni uko no kusoza tuvuga ko batapfuye babona kuko ndabasize no batapfuye ntibura no kubona ntabwo naho kwa mbere zacu kugira byinshi byakiye ubwumvikane bizavugwa gutyo gutyo ari hari giye nda twatwamye izindi muntu cyane byari byo nasoza aho byandi nuko akabigasekwa nka keza reka dusohore sabo nta fu reka dusohoze ubwo dushibira abantu bose twari kumwe cyane oya vuse nabo twacira ubakira harya ngo munani bagira bati ababiri nyine abashize ababiri bashize hamwe baruta umunani barasana ubu ni umugani twasanze ubwo byaba byiza nabo bagerageje gutatana cyane inama zo gukora imigani mu mayeri cyo kuko nsoze rero bari bose twabanye ubwo mujyi umunsi mwiza ariko ikintu nziza ubwo nabo kuwa mbere hasanze ubu mujyi ukomeje gukoresha interineti ariko iri ku murongo wa Airtel biba ari byiza cyane kuko yo bahita bagushyiraho igabanyirizwa ry'ibiciro kugira ngo amafaranga badashiraho ku buryo ni ikigero cya 90% gigabanya kuko gatanu muri megabyte uyishyura 5 yonyine sabagabo se bakanikurikira tunashimira ekomemu n'abagabo we bazanye kandagira ukarabe zijyanye n'igihe zivugure zimeze neza zifite ububiko bw'isabuni ifite ajya ikintu cyo kwihanaguza amatanka ajyamo amazi meza ku buryo bunyongo ukaraba neza urwanya COVID-19 ugira n'isuku muri rusange ukeneye iyo kandagira ukarabe si ngombwa ko ucururiza muri resitora cyangwa se abandi bantu ari hose bahafunga cyangwa se nawe ukaba hanagera COVID-19 kandi bisaba guhamagara gusa cyangwa ukagera ku nyubako ya Darwara ku Gisozi ikomemo ntikorera izo kandagira ukarabe ntibazikura banagira amabwiherero bimuka anose aguru pe yose mama bose zati arimo aracibi ugati musure dash barabito zati ya komeye ya imunsi yetu bitari cya gatanu zo kwezi kwa 9 muramira ari byaranze itatsi mu mateka nta bantu mfite mfuriza debile se dore kutajya kubagura urugero ite ya mene wa mukandi kwande hari abantu benshi bagize anniversaire aba kuri ikiganiro abantu bari mu buzima busanzwe mu gusanga ariko turi ku itariki turi ku ya gatanu tariki ya gatanu nzeri ubugeni abanyamakuru kuri doyenne ubwo yabarinde Doyenne wabavutse n'indira yitwa Nyamurinda Dagi Hortense. Uramuzi? Yaba ahubwo ari nka Uramuzi?
Ei, cum n-au văzut să fie Franța. Franța e cine are mai multe finaluri. Ei, am găsit că mocania sa ine, tu zic cu ușira mai, mijetul mocii sugania, tu zic cu revicii geraniu, cirean, ce vini jara de sport cu musim hoi cu cona matere ca hai curișa nunzeri, mimi rombin guna cabiri, araba grupi abate rabgo va ietu ca Black September vania Palestine, bașu vei cu ușira mo micino olimpice, abate raho ici peșire de ricambițe, va fata muguate. Hari byo basabaga ese byarakozwe n'ibyakozwe byarangiye gute kuko ntibyarangiye neza haba kuri bo nyirizina haba ndetse no ku bashinzwe umutekano w'imikino olympique ubwo n'abadage n'usange ko niho byaberaga ese Israel byitwayemo gute wari ministri w'intebe wabo wa mama Golda Meir n'ibindi byinshi cyane kuko n'ikijyanye kiza kumara iminota igera kuri 20 ahubwo byaba byiza tuburebye makuru amwe namwe hano mu Rwanda twakora mu nzira kuko nyuma y'ikigeni tubaze kujya mu madeba aba ari umuriro y'umunsi cyane ariko tubwira abantu beka insurance ziko